Mfashe inanga yanjye ngo ndirimbe, mvuge ineza wangiriye, umutima wanjye wuzuye amashimwe kubw'ineza wankoreye. Ikaze mu ndirimbo y'umunsi, ushimwe Mana kuko watubereye maso ukatubera ubuhungiro. Inshuti yanjye, ushimire Imana uko bisa kose yagiye ikubera amaso ikakurinda. Dawidi yaravuze ngo nategereje Uwiteka nihanganye, ngantegera ugutwi yita ku gusenga kwanjye, ngo kandi yashyize indirimbo nshya mu mutima wanjye ngo ariyo shimwe ry'Imana yacu, ngo benshi bazabireba batinye ngo biringire Uwiteka. Shimira Imana abantu biringire Uwiteka, Yesu aguhe umugisha, amen.